So, twari kwirushanwa ry'intwari rizakinwa ku munsi wejo saa 9 zuzuye. Tubere kuri umukino wejo uzabanza APR na Musanze. APR Musanze ariko zahurira hose zahurira. Niyo Musanze niwa zijyana muri Bahrain ngo bakinireyo. Musanze bifite amahirwe make cyane kuri APR. Oya gutsinda hano ni Kigali. Biba riri kibazo. Abone Musanze mu mateka yayo yatsinze APR rimwe cyaje cyaye murande. Hari kindi giye muzi Musanze tsinze APR. Icyo yakoze kindi cyari cyo kuya mutoza. Niyo mpamvu tubikura mu Nyakenya. Nyakenya. Ko yakoze ikintu gikomeye. Ibyo mani match na utavuga byinshi cyane ko Musanze nago yageranya na APR. Nawe ntibishoboka. Ntibishoboka APR is froja ipanga kwa bishoboka. APR zayitsindisha abasimbura. Froja ipanga kwa bishaka. Kitezwe nuko abakomeye bazabara abasimbura. Koko abasimbura batanu bahindura umukino. Wena bakinyi bapere no basimbura rega nabo nibeza kazungu rutse nuko tubivuga ntaga ara bakinyi babino zi benshi si watwaye championi babaganaga nayo harimo abanyamahanga benshi bamwe basimbura niba tuvuga sanda wigaragaje bitandukanye na Rayon Sport y'abasimbura twabonye kuri interface tangaza match ya Pere na Musanze ntwakana itinzeho ahubwo match ya Police na Rayon Police na Rayon ni Police nayo yigimbere ya Rayon Sport ikabitsina ngufi umwaka ushize nibwo yigaragaje itsinda 4-2 ahubwo Piska Pesi kuvuga cyane bidatinze nayo nibwo yihaniye isezera nabi nayo nibwo hari ingingo yihanije Mashama aravuga ati warangwiriye muri shampiyona ariko mu cy'amahoro reka nkwereke ko dutandukanye 3-2 Polisi uyu mwaka ni ikipe yazanye abanyamahanga ariko bamwe banaza dafite karite kazungu y'abanyamahanga ni bakibona beza ah ugiye muri ibyo ikipe ifite Rayon Sports iyo ifite abanyamahanga benshi kurusha amakipe yose none se ko ari yakane oya nayo ifite mu buri mwaka oya nujye mu bakinyi ibyo ntutuyobye ya mu mukino tujye mu bakinyi ubwabo Police nzi ko ifite abakinyi bafite ubushobozi sindi mu bantu bemera ngo Police iroroshye ibyo ni gishoboka niyo mpamvu mvuga ngo uyu munsi Police uyaye kasambu amadi arangwe ngo ya gusinyira tugereza twari igikombe cy'amahoro ariko sinshaka bamvanye namushuti wa amadi arangwe ngo igikombe aragitwara ura Police kasa ajya muri Police kwa kabiri yaravuze ati giye nkeneye kuvugana na IGP mbere ya byose mbere bari bone na gasana nabwo ati giye sinshaka kumuvangira sinshaka kumvugiramo ikipe ifite abatoza benshi nka bera president yavuze Ratomir yavuze ati buri muntu wese ni umutoza ariko byari cyagiye byo kwa zone ko IGP gasana amubwira ati genda ukora ibishaka nibwo twa igikombe cy'amahoro nyamara abakinnyi b'ingenzi barabasezereye ubwo none nshaka kuvuga ngo nuvuga ngo Police yaguze abakinnyi b'abanyamahanga ngo badashoboye ngo bakuki ngo bande turajya mu kipe imwe ku yindi Rayon Sport uyu munsi ni ya kane abanyamahanga ifite bangana iki si benshi none si uyu munsi Rayon Sport udatwaye igikombe na kimwe tuzakomeza kuririmba ko rukumba akomeye Musanze abanyamahanga ifite ni urugero rworoshye tuzava ngo bahogere barakomeye de idatwaye igikombe cya shampiyona ikabura n'icy'amahoro biravuze izaba ifite abakinnyi basanzwe ishatse yabasezeye kagura abandi bashya nicyo gisobanuro niyo mpamvu rero uyu munsi kumbwira ngo mu Rwanda ngo abakinnyi uretse mbabo mufite 12 ni sezo ya mbere undi mukinnyi w'ubunyamahanga ukora itandukaniro nini na Erija wenda wa Bugesera akina mu ikipe ntoya afite ibitego 10 iyo abanyamahanga iyo abanyamahanga yihoreye tuzayifatira umunsi ariko undi ufite byinshi ni Peter ari muri Police Abedi ari muri Police ni umukinnyi uhenze ngira ngo ni nawe wa mbere waguze amafaranga menshi senze ko arusha abape ariko reka tuvuge ikipe zigiye guhura impamvu match ikomeye oya match yo yakabaye ikomera ariko ku izina rya Police ntabwo imbere ya Rayon Sport ikomera kubera iki ibyo simbyemera na nawe nyine urya ku Rayon Sport 2015 twari igikombe cy'amahoro Police yo twavugaga phase retour yatsinze Rayon 4 inavuye inyuma rero yabanje igitego itsina 4 ariko mu cy'amahoro iyo Police iragayika ngufi umukino ubanza wa shampiyona ntabwo watandukanye n'uwa APR ahubwo duhora twibaza ngo kubera iki Mashami agira ubwoba cyane kuri izi kipe zikomeye kandi bikarangira atsinzwe ugiye gukina na Rayon Sport match ibanza muhagire yarahengetse aha na APR ahubwo match ibanza igiye muhagire ashwana n'umutoza yarahengetse 11 biranga amuhengeka kuri Rayon Sport biranga ejo bundi ahura na APR ahengeka muhagire biranga ariko mu maso yanjye nareba nkavuga ngo Police ifite Peter Gbelovo Police ifite Ismail Amoro Police ifite Mugenzi Bienvenue kubera ko Mugisha Didier ngo yaravunitse ifite na Seru Yidewende
Serui de ngo numu mediate numu mediateri na wingi numero 10 no kurande yakina akina ha kwa Savio yakina ushatse moro wambwechaza ukashira Serui de ruhande rumwe kuri 10 urundi mugenzi mu 11 Serui de karindwe mugenzi Bienveni mwagiri 10 ubona banje imbere kwa satire Peter 9 mugenzi karindwe Serui de 11 muhagiri na Abedi muhagiri inyuma y'umwataka kwa 10 Abedi ku 8 Mucini muremure tonesh tonesh katana tunyone mera murebara bose bakasira fite nubwo agenda buhoro ariko no mucini muremure no mucini no kuri apero bona gagerageza gukina ahubwo tubona ni uvuyemo aba defense bona basanzwe ni Samuel ari Derrick mbona rusha rutanga kabiri umutoza yemera Karino ariko giye kubanje nashyiriwe abanye muri gasoki Mark yasubiye inyuma yibigire mu bindi no muzamu w'i Burundi ukipe y'u Burundi iyo police yomwe ngwe rushye Ne urayibona nyine tazunga yibona ariko nimuri muzamo nemo Savio kibazo na ugera rero uzanye Savio kuri karindwi uzanye umukaseri undi wa kabiri Pacifique uhengetse muhagira 11 yagabanye none se ikipe urese tombora igicere cyo hejuru iyo ikipe iyo ikipe yatsinda gute rya Savio ariko kumwe ngo police rero kintago simbyemera ntago mbyemera kuko ayo mazina nkubwira niba ufite abasatira babiri ayabo kazuka igeranya na rije Seride icyo uje turebe na rero none ariko Savio Sport Nina nayo ni nari arimuwe. Ariko sere uyobaje ko ari yakane. Yakane nukwera kavuyo kabatoza kazungu. Iyo namutoza rifite. Uremera ko wadena yari yarijiriyo. Ejo bundi n'ababenceri baje mu kibuga batsigwe na Interforce kwera ko urabona ko batari bifite umutoza. Kiperi yatakaje Bessie. Icyo nemera suko Rayon Sport yoroshye ariko nemera ko match ikomeye ariko sinemera match irakomeye sinemera ko police ari kipe yoroshye nago nayikwire gutsinda na Rayon kwa ikipe yoroshye kuri Rayon ape kuko Rayon nayo nasha kwereka ko police nayifite ijambo kuri iki gikombe kwa Rayon nayo kazungu kwagendera aho ushobora gutsinda Rayon ikanatsinda ape ri finale nige gicuba ya ariko Rayon twagendera aho nabo ari sinemera Rayon nawo atakigira ariko muri iyi mipangire y'ubwoba kuki nindo sutayitsinda na musaza yitsinda aho wowe urengeka muhagira muhagira afite ibiro byinshi ntiyirukanga ntagaruka inyuma muhagiri ntagaruka inyuma ku defane iyo ni rushe ufite wenyine Savio amaze sezenye muri police ni umukino ubona ko akwiriye gukina muri deuxième division cyangwa aya makipe matarwa no kumanuka buri match yose arabanzamo gute se urabata Pacifique na Rutonesha n'agatogo nk'akabagani icyo nakundi mutoza amavubi yaramuretse mutoza amavubi uracyaba nahamagara Savio si titre muri police ariko nawe reka ayo ntabwo yamusanze ntabwo bayive bamuhamagaye Uyibuke neza uyu mudage yaramusanze nyine uyu mudage yaramwe musanze ku kipe cy'igihugu na Savio yarari ntabwo yarari mu kike mu kipe cy'igihugu yamagaye si baka yamagaye ku ruhande rwese na papi yagaruye na radi izina ni mu mukino ubona tari serie adashaka kurwanira umwanya we ariko umutoza nakamuhoza mu kibuga none se urashaka igikombe urashaka kubabaza abayobozi bakuyobora umuntu wese n'utazi umupira kuri match ya Peri atacha vuta Savio Wewe ni match zose ariko naye abantu bose ndashaka kuvuga gena bibonye kera ariko abantu ntiteranya ni inshuti yanjye twaraturanye kumumena igihe kirageze ko tuvuga ukuri utabyemera abyange nawe yisubira reka zamure n'urwego rwe turamwanze se dukeneye ko kina neza zamure urwego rwe niba police ye yanyuma urumva uzajya he ubwo rero ndashaka kwereka ikituma abantu bibeshye ngo police iroroshye imipangire yayo ni gusa nanone kazungu ino phase rero turuvuye yatangira police nubwo Rayon Sport uvuga ntagira twerekana yo mukino nta mukino irakina wemeza abantu ni ruvumbu ku furaya kikajyamo ibintu kabibura Rayon nagira ya chipe ikina nanuza na Gorilla ngo ubonira yirusha ikinira gasugiye sugiye kumuna gasugiye yire twite ko bavuze ko picu wa Kiyovu tutaramubona ariko Kalisa wa Yesu Kigali nawe yashiri inyuma 0-0 muri Rayon Sport inyuma wonye ejo buri kuri match ya Interforce Interforce bamusina igitego cya kabiri kit akamba kamba awa nawe ubutumwa bukereye kumugeraho wowe Kalisa Mediane ya Kalisa na Sef Kazungu muri Yesu Kigali mugeni yari afite umutuzo uhagije Kazungu Rayon Sport yazanye mu video grafa urumva ushinga ibya video yarabwiye ati uyu mwana ni wambura imipira muri siporo myinshi kana mugira urusha yaraje akazira izina akazira izina gusa kicara ati wewe mediateri bacu bakarisa rashiti bakamwicaza ati uyu mwana ni ukora mu kibuga kujya se n'umwana uyu n'umwaka wa 25 nagara umwana mugari wari yarakuze kuko niba adahamagara mu yabana nawe biye ku myaka y'abakinnyi ba Rayon Sport natangara yarakuze 24 cyangwa 26 24 nine uyu ni wa 25 urumva yari na pasi burya mbere mu rwego rumwe pasi pasi muri polisi
Nae ari muri ariko nibyo. Ni giye afire muri tafosi ubwo nawe ari muri imyaka 25. Urumva? Bari mu myaka yo gukina umupira. Ya ni imyaka yabo yo gukina. Abana ni bakibeshye ngo namugira roje ngo w'umwana. Oya ari mu giye cyo gukina umupira. Rero polisi angaha na leo taragira urwego. Tika turebe polisi niba yigarabantura Lyon. Ikibuga ni ku munsi wejo ubwo byose tuzabigarukaho kwa mbere. Tika tubashimire cyane ko mwabanye natwe ubwo twe